Aho kumeze nk'ikigoryi bite? Bose, akazi wari wampaye karangiye, nari nshaka ya mafaranga. Wapi, ntabwo nari najya kuri banki, ndaza kukuvugisha nyuma y'icyumweru. None sinama urayikora mu cyumweru? Replay, replay, replay. Aho kumeze nk'ikigoryi bite? Izina ni ryo muntu koko. Hari igihe usanga umuntu baramwise atanazi, ukibaza impamvu bamwise atanazi. Wamubaza uti: "Se sha, kuki bakwise atanazi?" Ugasanga sha arimo kuvuga ibintu atanazi. Replay, replay, replay. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko buzima. Aho kumeze nk'ikigoryi. Umva we Korode, ibi bintu bitatu ngiye kuvuga, nubibona ku mukobwa uzamenya ko yagukunze, yakwishimiye cyane. Nujya gutereta umukobwa ukamwaka nomero, akakubwira ngo nta telefone afite kandi ayifite, uzamenye ko yagukunze, yakwishimiye cyane. Replay, replay, replay. Nukundana n'umukobwa umwaka wose nta na rimwe yari yaguhamagara, Urimo satani. icyo nacyo ni ikimenyetso kigaragaza ko yagukunze cyane. Replay, replay, replay. Numva bwa nyuma na nyuma akubwiye ngo sindi kuri level yawe, Mercy upon us. icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko yakwishimiye cyane. Nubibona ku mukobwa uzamenya ko agukunda byahebuje. Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe.